agahinda niko kagaragaraga mu maso y'abanyamuryango abanyacyubahiro inshuti n'abavandimwe bitabiriye umuhango wo guherekeza Depite Nyandwi Joseph Desideri witabye Imana kuwa gatanu heruka. Yavuzwe imyato nk'umunyamurava wakoreye igihugu mu bihe bikomeye, umubyeyi, umujyanama, umugabo w'inyangamugayo. Aho yari atuye I Kigali ku Kimihurura, abanyamuryango n'abaturanyi be bahageze kumusezeraho bwa nyuma bavuga ko wabuze umuntu w'ingirakamaro. Ariko igihe numva mperukira guhura na tuvugana, twari mu bukwe mukuru wa madamu, niwe muntu wari wabaye musaza mukuru. Uvuga twari twicaranye kuva mu gitondo kugeza umunsi twarangirijeho ibyo birori. Twagiye tuganira sanga ni umuntu w'umupapa mwiza cyane afite ibitekerezo byiza kumva ko rwose mu by'ukuri yari umuntu w'inyangamugayo kandi wanaga ari umuntu ucisha make uko namubonye mu buzima bwe. Birumvikana icyo kiba gisigaye ko bare yuko burya iyo umuryango ufite umuntu ukuze kandi unajijutse icyo cyo kirasigaye kuko yari afite umuryango yari afite abavandimwe yarafite abana benshi yareze hari n'abandi yarafite inshingano ndumva icyuho cyo ntabwo cyabura. Tuziranye mbega hano ariko ari umuntu nyagamugayo tubana nk'umuntu duturanye nta kibi cye namubonyeho. Igikomeye nzajya mwibukiraho namukoreraga nk'imirimo itandukanye ariko atarangaje kandi akanyishyura tudahemukiranye ibyo bintu rero nzajya byibuka. Nk'umunyapolitiki wakoreye igihugu mu myaka isaga 20 mu nzego nkuru yasezewe mu cyubahiro mu ngoro y'inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite. Abayobozi bakuru muri guverinoma mu nteko ishinga amategeko mu bucamanza igipolisi n'igisirikare bitabiriye umuhango. Nyandwi Joseph Desideri yari amaze imyaka 14 ari umudepite uturuka mu ishyaka rya RPF Inkotanyi. Bagenzi be bakoranaga mu nteko ishinga amategeko bakeje umurava n'ubushishozi nyakwigendera yagaragazaga. Umuyobozi w'inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite Donat Mukabarisa avuga ko Depite Nyandwi Joseph Desideri asize icyuho ariko nanone n'umurage mwiza bahaga buri wese akarangwa no gukunda ukuri. Uwo yabonaga ari mu nzira itaboneye yamugiraga inama yo kwikosora ukora byiza nawe akamushishikariza gukomeza muri iyo nzira. Ibyo byatumaga abamuzi bamubona nk'umubyeyi nk'umujyanama bigatuma ab'inshuti y'abantu benshi. Umutwe w'abadepite tuzi umuntu w'ingirakamaro. Mu butumwa bw'akababaro bw'umukuru w'igihugu bwasomwe na ministre muri presidence Finance Tugire Yezu, perezida wa Repubulika Paul Kagame yafashe mu mugongo umuryango wa nyakwigendera avuga ko igihugu kibuze umuyobozi n'umukozi mwiza. Depite Nyandwi wagiye ashingwa imirimo itandukanye mu nzego z'ubuyobozi bw'igihugu cyacu zirimo icyahoze ari prefecture ya Gitarama yayoboye mu bihe bikomeye ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu ndetse no mu nteko ishinga amategeko yose yayikoranye umurava n'ubwitange. Igihugu n'abanyarwanda tubuze umuyobozi n'umukozi mwiza warangwaga n'ukuri no gukunda igihugu n'abanyarwanda. Nyandwi Joseph Desideri ukomoka mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Nyamagabe yakoze mu mirimo inyuranye kuva tariki ya 29 Ukwakira 1994 kugeza tariki ya 7 Gashyantare 1999 yari prefe wa Gitarama. Guhera ku itariki ya 8 muri uwo mwaka kugeza muri Werurwe 2000 yabaye ministre w'ubutegetsi bw'igihugu. Kuva ku itariki ya 11 Werurwe 2000 kugeza tariki ya 15 Gushyingo 2002 yari ministre w'ubutegetsi bw'igihugu n'imibereho myiza y'abaturage. Yahavuye abo umudepite yitabye Imana afite imyaka 62 y'amavuko asize abana babiri.